Naho kandi icyabura ngewe nanywa amazi nkamushima Yesu. Uwo mugabo kamenya niba amazi igikoma cyabura, nanywa amazi nkamushima. Uwo mugabo amara inyota ya burundu. Uzareba mwakiriye yereka inyota, yari umusinzi, yayibara yanywereye, ntabwo yongera, aba umugabo mwiza usobanutse. Tarifa. Yubaka urugo neza. Tarifani. Tarifa. Abantu bakiri bo bashaka bakira. Ibya Yesu, ibya Yesu, ibya Yesu, ibya Yesu. No ku Yesu azaza yarangiza akavuga ati: "Dore muri muntu mwasekaga yari ngewe wari wimanukiye." Ibya Yesu. Akajya agira ati: "Ni ngewe wari wimanukiye mukanseka." Ibya Yesu, ibya Yesu. Mugani ubu polisi yasara ngo iki ni igitaramo kiri hano barocinze, hano niho hari alubumu iri gusohokerwa. Bari gukubita hasi alubumu nyine. Ikibazo nuko ari gukubita alubumu hasi y'indirimbo z'abandi. Igihe Yesu yari i Betaniya hamwe yahagije abantu 5000, ari uko babanje kujya ku murongo hamwe 50 ahanije izindi bari z'umuhanzi. Ibya Yesu ni ku murongo, ibya Yesu ni ku murongo. Kari agakapu ukuntu yahise akagakoresha, njyewe buriya nibyo biri kunanga. Bigaratwaye bigatwara. Ey, ivewuti niyo. Ni ivewuti ni. Ariko ifite umusego. Reba. We. Umusego ifite uruti w'imodoka, uruti w'imodoka. Ahantu kuri kwikamerera gake. Ariko no kubiki ubisubizo ibibazo biraza, ariko ibyo muba bivana. Passa costa, passa, pronta madame, pronta monsieur. Suko, Rita, Aye, Anna. Ijambo ry'Imana mubwiriza. Arisa hano. Mu bice bitatu narahasomye, umurongo wa mbere kugeza uwa munani. Buri kintu cyose kigenerwa igihe cyacyo. Yego, hari igihe cyo kuvuka n'icyo gupfa, igihe cyo guseka n'icyo kurira, hari igihe cy'intambara n'icy'amahoro, igihe cyo gukena n'icyo gukira. Babyumvishe? Ntugasuzugure umuntu w'Imana, kuko ejo byahinduka bakwemeza. Yego, wari ukize none ejo arakena, wari uriho none ejo nta musaza uri yewe, wari uriho none ejo arasaza, akagera aho avuga ngo gusaza ni ugusahurwa. Mwitondere ejo, twubahane, ntuzugure bakufite iduka, ufite urupangu bewiti amatu, ejo hazaza Imana yapanga yandika amateka ukamfisha ko bagarura yose. Yego, umwemerere atuyobore. Ye ejo hazaza burya ntawamenya, ejo hazaza naho ibisubizo ndabyemera, ariko hashobora no kuba ikibazo, akabando k'iminsi ugataha kibona. No kubana na Yesu ni ukwiteganyiriza. Wawumvishe? Aho ni uruzingiye rero. Kubana na Yesu ni ukwiteganyiriza ejo hazaza hawe. Wawumvishe mugabo we? Yesu ni muzima, iyo akuba apfuye.